Ndagusuje neza kandi nguhaye ikaze. Nyita Prince Robert, umuhungu w'Imana n'Abanyarwanda. Umva mwinginge, musabe, mbabarira ukore subscribe. Niwo musanzu mwisabiye muri iki kiganiro tugiye gukora n'amasengesho. Hanyuma abantu bifuza kugura igitabo kirya y'ibihe Bibiliya ivuga iki, bahaye ikaze namwe muza mumagare kuri izo contact tuganire. Ni igitabo cyiza narabibabwiye cyuzuyemo ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana. Ngira umugisha n'Imana kwakira mugenzi wanjye Evangelist. Ari igihe kizajya njya mwita pasteur. Mbona umurimo ukora uri pastoral. Biremewe nta kibazo. Yego. Tugiye kuganira ni byinshi Imana iba yamushyize kuri we. Rero tugiye muhaye ikaze, amaze dusuhuze, atwakire, adushyire imbere y'Imana, ubundi tuganire. Dufite topic nziza ndakwakiriye. Murakoze cyane, nsuhuje abantu bose badukurikiye kuri Prince Robert Rwanda, nsuhuje abantu badukurikiye ku Ibuye Rizima TV. Imana ibaho umugisha kandi barebe neza muri mu Rwanda cyangwa muri mu mahanga. Nukuri ndabakunda cyane cyane abo dufatanije iyi ntambara ya nyuma. Dukunda kuvuga dukoresha ijambo rivuga ngo abumva ururimi tuvuga, kuko ururimi tuvuga ntabwo ari abantu bose kuri iki gihe bari kurwumva, kubera ko hahamagawe benshi hatoranywa bake. Rero turi kuvuga ururimi rw'abatoranijwe, cyane cyane ko ari nabo turi kubwira, nubwo tuba tuvugiye ku karubanda, ariko tuzi neza ko abarangije kuba inkubwe ebyiri iyo bumvise ibyo tuvuga bazabiranywa n'uburakari. Ariko abantu batoranijwe bakeya gusa, utudoze dukeya, iyo bumvise ibyo tuvuga buzura umwuka wera, bagahumuka, bakarushaho kunguka. Abo rero nibo tubwira, kuko natwe wa mugani w'Abanyarwanda ati mbwira bumva. Rero mbahaye ikaze muri mu Rwanda cyangwa mu mahanga, mwebwe mudusengera, mutwifuriza umurimo w'Imana mwiza, cyangwa se mutwifuriza umugisha, mugubwe neza. Reka dusenge kugira ngo tubashe gukomeza. Mana, turagushimiye, umwuka wawe wera natuyobore muri iki kiganiro, udushoboze ntaba ari twebwe rwose ubushake bwacu bubure, ariko ubugombe bwawe buboneke, kandi ukore icyo waduhamagariye gukora, kugira ngo ijambo ryawe ribe muri twebwe rigwiriye, rifite ububasha bwose, kandi abo tubwira bunguke. Urakoze cyane, reka muhe umwanya nk'uko uhora na Kristo, kugira ngo uyobore ibi biganiro byose, mu izina ry'uwabambwe Yesu nimo mbisabye nizeye. Amen. Amen, amen, amen. Hanyuma tugiye kuganira kuri topic, ni topic nziza ivuga ngo mbese abantu bigisha icyitwa ijambo ry'Imana bose. Kuko ririya jambo bigisha ryinjira mu mitima y'abantu, rikagiramo umumaro w'icyo ijambo ry'Imana rivuga. Ese niba ritageramo biterwa n'iki? Nahangaha tugiye kuganirira. Yesu naguhe umugisha, kandi Yesu akurebe neza. Yego. Umunyarwanda umwe yaravuze ngo abwirwa benshi akumva beneyo. Yego. Duhereye kuri icyo, nuko buriya nabonye ko Yesu yajyaga ajya mu nsengero akabwiriza. Bibiliya ikavuga ngo nuko ngo bumvisha ayo magambo bazabiranywa n'uburakari. Urumva? Kandi abo n'abantu babaga baje gusenga. Ariko kandi babaga baje gusenga Imana ari nayo yavuganaga nabo. Ariko birababaje kandi biteye n'agahinda, kugira ngo Imana waje gusenga nivuga uzabiranywe n'uburakari. Mwite mushwana kandi ntunahaguruke, komeza uvuga uti nge ndayisenga. Urumva? Ariko nyamara irimo irakubwira ibyikubwira byangombwa agombaga gukora, ukabibwira uti ntabwo ibyo uri kuvuga rero ndi kubyakira, ngenza biranywije n'uburakari. Nashakaga donko abantu bihaye gusa nk'abakomandenga Imana mu murongo igomba kugenderamo, ivuge donko ibyo bo bashaka. Yesu nawe yanasize atanze itegeko, arababwira ati ko rero usibye no kuvuga no gusenga kwanyu, mujye musenga muvuge ko ubushake bwanjye bube, ibyo nshaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Pani byanyu mu ijuru nta komanteri zibayo. So ni ukuvuga ngo rero, ni ukuvuga ngo icyo Imana ikeneye ko kiba mu ijuru ni nacyo kigomba kuba mu isi. Ariko n'ikizabwira abana b'Imana yuko nyine ari abana b'Imana, nuko icyo Yesu azavuga, icyo ijambo ry'Imana rizavuga, bazacyakira nk'ikivuye ku Mana. Ntabwo bazazabiranywa n'uburakari, kuko Imana ivuze ikinyuranye na kamere z'imibiri yabo, kuko ntabwo bazaba ari abafana
abafana b'abafarisayo bazaba ari abana b'Imana nzima. Rero abana bavukana burya baba baziranye ku tuntu twishi. Nk'ubu ngubu Robert, Imana ishobora kukubwira ibintu nyine ukumva bigukomereye kubyumva, ariko nyine bitewe nuko wenda wumvishe birimo agashoka ukuntu, ariko nyine umutima wawe urabyakira ugahita uyibwira uti rero Mana nakumvise ariko mpa imbaraga, uzabane nanjye, uzanshoboze, umpa imbaraga, uzandinde kugwa isari, uzankomeze, kuko ni Imana ibivuze nyine. Iki gikombe cyakandenze ariko ntabwo nabigenza, ariko bibuka ushaka. Rero ibyo ni ukuvuga ngo muziranye mu makode Imana ivugiramo. Twari tuvuze tuti se abantu ko tubona abantu bose bigisha ijambo ry'Imana benshi ku ma social media, mu nsengero, tukabona na estimation, donc uburyo babara ngo ubukristo cyangwa se abantu bakijijwe mu Rwanda bitwa ko bakijijwe ngo bari hejuru ya 96, ariko buri munsi kandi tukabona koko abantu barajya mu migoroba, babona abantu bakinga amabutike bava mu kazi biruka ngo dufite raca wango, dufite amateraniro, ngo dufite amasengesho, ukabona baragenda, abandi tukamara iminsi tutababona muri karitsiye, ukabona ngo bari mu nsengero bari kwiga, ariko si ibyaha bivahe, ni bande bari kwica abantu, ni bande bari kugirira n'aba bantu, ko igihugu cyuzuyemo abakristo cyangwa ko ifite umubare mwinshi w'abantu bitwa ko bakijijwe bigishwa ijambo ry'Imana. Tubona abapasiteri bambaye amakote, amakaruvati za kora pastorali n'ibindi bintu byose, na bya bikanzu, n'abafite ingofero zizamutse, nabonye na papa mushya yari imitwe. Urumva ngo bari kugenda barushaho gukosora. Of course birumvikana ko n'ubundi ibiba biri kujya mbere, nuko baba bari kuvuga ngo bari gukosora, bari kugerageza gukosora ibyagiye bipfa. Murabizi ko mu Rwanda hinjiyemo kiliziya ibaho, hinjiramo ADPR, hinjiramo za Anglikani, andi madini yose gutyo agenda avuka, kandi buri dini rigenda rivuka mu rindi. Bavuze ngo bariya ngo ntabwo bari kubikora neza, ngo noneho twebwe tugiye kubikora neza. Mu Badivantiste ngira ngo nta dini ritacitsemo. Murabona ko na kiliziya yari yaragerageje kwirinda gucikamo kabiri, murabona ko biri kuyigeraho, kandi ibiyigezeho bakavuga ko bari gukosora. Ese ni ukubera iki turi kugenda tubona aho kugira ngo agakiza k'Imana kaboneke nyine mu bantu, ahubwo tukabona abantu bari kugenda barushaho kuba abapagani? Nibyo tugiye kuganira bene data. Ndagira ngo tubanze dusome ijambo ry'Imana, kuko namwe ntago mubiyobewe ko ijambo ry'Imana ari ryo rituyobora. Kandi mu bantu ba kera umuntu yarakizwaga akarangwa n'imbuto z'agakiza, bigatuma abantu bamwifuza, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo nubana na Yesu bose bazamenya kubana nawe, bareka ubugome bitabe Yesu. None abantu b'iki gihe bo barakizwa, ukabona uburyo bitwa ko bakijijwe, ntiwakwifuza kumera nkabo no kubana nabo. Numvishe umushumba umwe nako ni Ntambabazi ariko uvuga ati ndashima Imana ko yangejeje mu rusengero, yatumye mba mu rusengero, ati iyo ntaba mu rusengero ntabwo nari kuzamenya abantu babi. Ati ntabwo nari kuzamenya abantu babi ko babaho. Donc icyatumye menya abantu babi nuko ngo yagiye mu rusengero rw'abarokore, yakongeyeho urusengero rw'abarokore ngo nirwo rwatumye amenya ko abantu babi babaho. Ariko nanone masengesho tube clear. Yego. Ntabwo icyo gitekerezo cya Ntambabazi ari we wenyine. Yego. Ntawe wakuganiriza akakuga ati ahantu wabonye abantu ba mbere baruga kusha abandi ni heza. Beretse wumve kano kantu ho gatoya wenda sinda kagira kanini. Kuko abantu batarajya mu rusengero rw'abarokore bazigera bamenya abantu. Aya madini tw'abarokore niyakwereka isura y'umuntu. Ukuri umuntu uzava mu isi adasengeye mu idini ryitwa ngo ni ry'abarokore ntabwo azamenya umuntu, azigera amenya umuntu uwo ari we. Niho hantu hari abantu babi kandi baririmba neza, iyo ni umushumba, bagambana, babeshyerana kandi bitwara neza, yigira amaneko, ariko batera haleluya bose bakakurikiza rimwe kandi bose bahigana mwana. Niho hantu bamujya iri dica. iyo ni umushumba. Niho umuntu akwatuza gusambana aho kubagendana kapote. Tuza kunywa inzoga kandi ngereza bayisuka mu kirahure bakayimusangisha. Ni ukubwira ngo mwagiye muhindukira yabanje gutikura ikintu. Niho umuntu yishe ariko we utingiye mu
amadini twa ngo n'abantu bigize ngo n'abarokore, ubugambanyi, ububeshyi, gupangana, guhemukirana, kuryana, mbega nta kintu basiga inyuma. N'ubwo barakijijwe ariko bakora he none wapi asigiye guca imanza ntawe urapfuye rero oya barakijijwe ku idini bakirukana ako ntago abeshya umusaza ariko akanwa k'umusaza hajya bavuga ngo kavuga ukuri nubwo kaba kanuka cyane rwose ntago abeshya umusaza muzehe Nambabazi. donko wenda twebwe turavuga ubutumwa abantu bakavuga ati muri abasazi ibyo bintu muba muri kuvuga wenda barabaciye mu madini babimye ibyubahiro babagize gute donko muba mushaka gusebya abantu muri gusebya umurimo w'Imana ariko uyu ni umushumba uyu yabaye umukristo Revera Pasiteri yabaye umukristo aba umuririmbyi aba umudiyakoni aba mwarimu muri iryo dini aba pasiteri aba revera urumva aba reverandi rero ashaje ari kuvuga nka Salomo ati ibi bintu narabigenzuye ati inzu ni y'abagome ujye mureka nubwo umukecuru umwanya agatubwira ati umuntu aseka umubabaro bakagira ngo ni umunezero nubwo duseka umubabaro ariko nanone ku rundi ruhande birashekeje biranababaje noneho donko ikibabaje igihe yari arimo ashumbye iryo torero ibyo ngira ngo simbizi nimba yarabibabwiye kuko sinigeze mba mu itorero yabwirizagamo ariko yashumbye ariko avuze ko yariye uburozi mu rusengero bamuroga inshuro nyinshi rwose bamwirogeye baroza umushumba wabo avuga ko ariho hantu yabonye abantu babi babagambanyi bagize gute bati se ubwo barakijijwe ati barakijijwe havudaca imanza bakijijwe gute se ku idini barakijijwe ariko kuri Bibiliya cyangwa se imbere y'Imana ntibakijijwe reka dusome ijambo ry'Imana yego Timoteyo urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo ubwo bagambana utaranalisoma aba bahemukirana abo baroga ubundi ubwo si bo babwiriza nibo none se kandi nibo nyine none se abantu bazi kugira utuntu bategurira umushumba yego neza umushumba apfa kugerwaho n'umukristo woroheje wa muntu w'inyuma aragapfa kumugeraho babandi batanga igaburo babandi bageraho umushumba ari nyine ni nabo bakora ibyo ngibyo none se ugira ngo ni abandi rero ntabwo umuntu yaba aroga uburozi busanzwe ngo ubwo mu mwuka aribwo kuko burya usubize se ko kuroga ari umwuka uburozi buturuka mu mwuka burya hanyuma rero ntabwo umuntu yaba kuroga uburozi bw'ibifatika noneho ngo ibyo akubwira akanwa ke ibigasohokamo byo ngo bize kuza guhinduka bizima ibyo bintu ntabwo bishoboka ni ikintu kidashoboka kuko ikintu cyose agaciro kacyo ni umwuka ugiherekeje ikibazo si icyakozwe ikibazo si icyavuzwe ikibazo cyari giherekejwe n'uwuhe mwuka niyo mpamvu n'umunyarwanda yavuze ngo mu burozi nabwo hica umutongero kandi umutongero ni ayo magambo ni uwo mwuka nyine watekereje utuntu ndadukoze ariko wa mwuka we genda ukomeze unkorere iyo kontorori urebe ko twagenze neza rero ni nabyo bigenda biba muri aba bantu b'abanyamadini ukabona abantu bamaze imyaka n'imyaka bitwa ko bakijijwe bitwa ko basenga bitwa ko bizera bitwa ko bajya kwigaburo bitwa ko bakora imigenzo yose y'idini umuntu ngo ni umuririmbyi akora ibindi bintu byose bigiye bitandukanye ariko mu by'ukuri ntiyigeze ahinduka uzi icyo Yesu yavuze wenda twavuga kinahuje n'iri jambo rya Nambabazi avuze hano nuko Yesu yavuze ngo muzabona ishyano mwa abafarisayo b'indyarya mwe kuko muzererezwa ku nyanja no ku mpinga z'imisozi no guhindura umuntu umwe ngo yemere idini yanyu ariko ngo iyo ahindutse mu mutima baruta inkubwe ebyiri kuba umwana w'igihenomu iyo wemeye idini yariyo yose uyu nguyu ntabwo ari uwo muri Kiliziya Katolika ni muri asosiyasiyo eze Greece urumva y'u Rwanda y'abarokore b'i Rwanda ubwo rero abantu bakwiriye gusobanukirwa yuko ibintu abantu bari kugenda ndashima Imana kuko iyo aba twebwe tubivuga bavuga ate kose mwebwe mufite ishyari ko batabagize abashumba mugize ishyari ko batabagize abapasiteri ariko none iyo bivuzwe n'umuntu nka pasiteri icya kabiri w'umusaza ntabwo ashonje uyu musaza iyo umureba ubona ko afite oya ngewe turaziranye uyu ni umugabo Imana yagiriye neza yego rwose byavuga arabizi oya ni umugabo Imana yagiriye neza
nta mbabazi nawe arabizi ko ntacyo ashinze Imana. yego Kabisa. rero arababwiye kandi ababwiye ukuri nk'umusaza. oya n'ikindi Kugira ngo- buriya ari mu basaza yego n'aba bashumba rwose na ba Nyiramwiza n'abandi bose Yego. abenshi bagomba kugenda bakamanza bakamugisha inama ati ibintu mubyeyi bigenda dukora iki Ah. kuko ni inararibonye. ariko roba tujye dushimira Imana. Yego. haleluya Amen. haleluya Amen. dukwiriye no kuzura umwuka kuko njyewe ibi ngibi mbifata nk'inkingi Imana ibizanye yo gushyigikira ibyo tuba tumaze iminsi tubwira abantu batumva. oya no kuba Imana Imana- noneho yaranabiduhishuriye Yego. tukiri no muri ya myaka uri kumva yego y'abajene yego none we abibonye ashaje ashaje yarabinyuzemo nibwo atangiye kubona abakoboyi ngo bya bintu byari ubukoboyi amaze gusaza. Yego. So, Imana ibidushyigikiye kuko aba ari ukugira ngo nabura umuntu wese ushobora kubyumva ufite amatwi Yego. atari babandi bahabwa kubwirwa ntibumve no kureba ntibabone, banagerageza ngo barumva bakumvirana bakumva ibitari byo bumva za nyiramubandi. Yego. noneho babe basubiza ubwenge inyuma bongere bavuge bashakashake mu byo Robert ababwiye, bashakashake mu byo basengesha ababwiye, bashakashake mu byo umusaza wabaye umushumba ababwiye. narabibabwiye ubushize twarayapureyinze ayo majwi uriya mushumba w'ururembo rw'amajyaruguru ari kuvuga ijambo rikomeye, ari kuvuga ati twe twigishije abantu kuba abanyamadini kuba abanyedini ariko ntitwabigisha kuba ba Kristo. oya umusaza witwa Ziramukiza ajya gutabaruka Yego. yavuga ati ndagiye ariko ngiye twarababeshye urumva ati twabacanze bakantu ati ariko ntabwo napfa gupfa ntabarabuye ibanga mwe mukiri batoya izi nzira twabayoboyemo nimumworera ufite ubwenge agaruke inyuma. ariko ikibazo barabyaye ariko ankunda gospel ariko gati twarabashutse twarababeshye ni ukuri Imana ivugije impanda muri iyi minsi y'imperuka. Imana ivugije impanda ubu dusigaye mu buryo ubwo ari bwo bwose dusigaye kwicara ariko byaje Yego. nabonye ejo bundi na Gitwaza ahagarara mu ruhame aravuga ati mwa bantu mwe ati iravuze ati Daniel ibintu yahanuye ati natangiye kubibona ati zihehaye muri kureba sinzi ati zihehaye muri kureba ati ni rya bumba riri guturana n'ibyuma. haleluya ubwo rero nibura impanda twagiye tuvuza haleluya nk'abasirikare bahagaze ku munara tukavuga ati nyamara nimube maso twatangiye kubona na babandi nibura muvuga ko aribo gakwiye kubabwira batangiye kuvuga Imana ishimwe sibyo Imana ihimbazwe. hari igihe umuntu avuga Robert yavuga amasengesho yavuga bagenzi banjye bavuga mukavuga ngo ni inzara ibishe noneho ubwo batangiye kuvuga b'inzara itishe ibintu bimeze noneho babaye muri ibyo bintu cyangwa bakina birimo bafite experience oya bakibihagazemo. Bibiliya iravuga ngo Imana izavugisha ngo abantu nibanga kuyikorera izahagarara no ku mutwe izahagarara no ku mutwe w'abapfapfa cyangwa ku bitugu by'abapfapfa iburira abo yagombaga kuburira cyangwa se muri ibi biti n'amabuye Imana ihinduremo abana ba Aburahamu bakora icyo umugambi w'Imana ugambiriye. Bene data nshuti z'umusaraba turi mu gihe cy'ubutumwa bukomeye. Ahangaha ngira ngo ni nkaho Simiyoni yageze aravuga ngo noneho sezerera umugaragu wawe ataha amahoro. Reka ngubwire Roba hari ibintu numva navuga ni noneho Mana sezerera umugaragu we masengesho ataha amahoro kuko agakiza kawe karasohoye. Noneho bya bindi twababwiraga bimeze nk'ibiri mu rwihisho bakaducengera hahandi baducengeraga noneho na hahandi baducengeraga bagezeyo basanga kwa kuri sinzi ukuntu Imana ikazana ikakanobekamo kavuga ati ntabwo rega ngiye nakoze ubushakashatsi ikintu kitwa ukuri aho kwanyura hose kuracengera kwaba kuvuzwe n'udakwiye kukuvugwa kwaba kwatujwe n'udakwiye kukwatura ukuri ni kuyoba. Ejo bundi nasanze umuntu witwa Skaitu n'umuntu witwa Rutanga rw'amaboko bari kuvuga ngo mwamashyano mwe y'abatinganyi. Imana igumugisha sibyo yego ntabwo ibi bintu ari iby'i Rwanda mwazanye ibizina mu maso y'Imana no mu maso y'Abanyarwanda. Haleluya. Umva rero igitumye Rutayisira bivuga umva igitumye Ntambabaza avuga ibi umva igitumye bariya bose twavuze bavuga ibyo ni ukugira ngo ya ntama yari ihumye si uko wenda bambabarire gukoresha ako kantu
mbanje kwiyexkisa ngiye kuvuga ngo suko babikomeje ahubwo babivugiye kugira ngo ya ntore yari ikiri kuyoba noneho ifite amatwi riyicengere noneho yumve kandi yiyarure vuba kuko uyu munsi ashobora kubivuga ariko ntibimubuze gukomeza ibyo yakoraga ibyo tubyumvikaneho nimba umuyobozi w'idini avuze ngo twarabayobeje ntabwo ashyize idini hano ntabwo ariretse kandi ntanaretse kuyoba ariko abwiye abantu abafite ubwenge twe wenda byarangiye ariko mwe mufite ubwenge mushobora kureba ukuntu bubigenza dore turabarabuye ubwo rero muzigere mujya ku munsi w'amateka mwe ngo twarabayobeje twabivuze ku mbuga nkoranyambaga bari ukuntu ku itabi bandika ngo ririca ritera kanseri ibihaha urumva abantu bakavuga ati muzane twinywera wigeze ubona babireka kurimwa ntabwo babireka rero dore inzandiko n'ubundi akapa bagashyizeho urumva bateyeho n'ikirango rwose cy'ikigo cy'igihugu gishinzwe gitsura ubuziranenge bemeza ko iri tabi ryica n'abaricuruza n'uruganda rurikora bigiriye akamenyetso ngaho rero abakomeza kunywa nimukomeze mwe nyiri inganda barabarabuye ngo rero mushaka kwigotomerera mugurisha ibihaha byanyu nimutange nta ribi nge nta kibazo mfite noneho mana usezerera umugaragu wawe kuko agakiza kawe karasohoye Pawulo yandikira Timoteyo mu rwandiko rwa mbere ibice 4 yaravuze ngo ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye. Imana itugirire neza. Amen. Abantu bazagwa bave mu nyigisho nzima bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Ariko izo nyigisho ngo zizaba zirimo uburyarya. Imana itugirire neza. Ni inyigisho kandi izo nyigisho z'abadayimoni tubibutse ko ntago bazajya bababwira ngo nimuze dukorera abadayimoni. Oya, bazajya bazipfunyika mu bitambaro by'uburyarya wagira ngo bagusomeye Bibiliya. Nari nda ahantu hamwe umwana w'umusore wakoranaga n'abadayimoni baramubwira ngo dushyize Bibiliya hanaha genda uyizane nuhagera ubasomere mu Baroma ibice 8. Ndabyibuka iryo teraniro nari ndirimo. Noneho mu gihe uraba uri kubasomera mu bice 8 by'Abaroma twebwe turaba turi kubafata kubera ko urabizi uru wacu. Noneho abantu biragoye kwiyumvisha ko abadayimoni bazana Bibiliya bakabwira umuntu naho arasoma akigisha abantu bari mu iteraniro kugira ngo bajye bafata abantu. None se Satani mu butayu ntiyayitwaje. Bana Yesu baganiraga batari kwisoma 91 yarayisomye Zaburi. Ati simbuka kuko handitswe ngo ibyo byo gukomeza unkanga ngo handitswe ngo. Rero turagira ngo tubabwire ngo nashakaga gusobanura ko ikibazo atari ibyo dusoma, ikibazo si n'ibyo tuvuga, ikibazo ni umwuka uherekeje ibyo tuvuga. Umuntu uri mu mwuka w'ubuyobe iyo akwigishije naho yakwigisha avuga ukuri, ikikuzamo ni ubuyobe. Niyo mpamvu nababwiye ngo Ezebeli yapanze amasengesho y'imisi bayasenga mu izina ry'Uwiteka, ariko Ezebeli yahaye intego ivuga ngo tugomba gushaka muri aba bantu umwuka w'ubugoryi abuzazaho. Hanyuma rero amasengesho bayashoje umwuka w'ubugoryi, kandi bari bayashoje biyirije ya mihango yose bayikoze, biyirije basenze basirimbye basomye ijambo ry'Imana, ariko bayasoje umwuka w'ubugoryi uza mu bagabo babiri. Bati ubugoryi bwaje, baragenda bahita bashinza Naboti ngo atutse Imana n'umwami, bamutera amabuye baramwica. Ibyakurikiyeho baze kubisoma biba bihari. Hanyuma rero nagira ngo mbabwire bene data, imyuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni ntabwo zizaza zibwira abantu ngo turi kwigisha iby'abadayimoni, ahubwo baza bavuga ko ni babandi Yesu yavuze ngo ubu bwoko bushimisha iminwa ariko imitima imbakuri. Niyo mpamvu ibyo bintu Imana ibyita bizira, kuko Imana ntivugana n'akanwa, ivugana n'umutima. Aha niho abantu benshi bayobera ngo ese uriya ko ari kuvuga mu izina rya Yesu, ngo tukaba twumva ari kubwira abantu ngo bihane ngo bakizwe. Ariko rero barabyumvisha uburyo abavuga butumwa b'abanyabinyoma babandi tumaze igihe dukomera tuti nyamuneka. Wabonye ukuntu bahinduye umuvuno wo kuza babwira abantu ngo mwihane. Yego.
ngo mwihane amaraso ya Yesu, bihangisha kuvuga amaraso ya Yesu, bihangisha kubwira abantu ngo bihane, noneho kugira ngo baze kubigira nk'intuza, kubera ko barashutswa abantu urumva akenshi bakunda gutwikira agahu kumva zinuka, aka karange kitwa izina rya Yesu bakagenda bagasiga ku gituro, uratwikira amagufa utwikira mu kanya turaza kukubona wambaye nk'ejo bundi Donald Trump, nabonye ikirori cye kiransetsa cyagiye benda kumurasa, ntabwo wakibonye. Nahise njya mu ishusho y'ukuntu Nebukadinezari byagenze, avuga ngo ngiyi Babuloni yanjye niyubakiye, ndeba kwa Herodi bari kuvuga ngo aravuga nk'Imana, narebye ukuntu Trump na Melanie babebera bambaye imikara n'imyeru. Wowe uraza kudushuka, twebwe tuzi gusoma ibihe n'ibihe, uraza kudushuka ngo uje kwigisha amaraso ya Yesu Kristo kandi umwuka uguherekeje ari uw'amabushe ari twaje inyuma. Rero bana b'Imana, tugeze mu minsi y'imperuka. Yesu yaravuze muri Matayo 7:21, aravuga ngo abavuga ngo mwami mwami bose siko bazinjira mu bwami bw'Imana, kereka bakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Abakora ibyo ngibyo ni ababivuga bibavuye mu mutima. Hari impamvu nyinshi Pawulo yavuze mu byakozwe n'intumwa zitera abantu gukora ivugabutumwa. Bamwe babiterwa n'ishyari, abandi babiterwa no gushaka indonke cyangwa indamu muri twe, abandi babiterwa n'izindi mpamvu zigiye zitandukanye. Ariko ikibazo si masengesho wicaye hano, ikibazo si ikote yambaye, ikibazo si ibyo ari kuvuga, ikibazo si amaraso ya Yesu ari kuvuga. Aya maraso kugira ngo agire agaciro ku buzima bwawe, nuko masengesho yavuga agomba kuba yarogejwe nayo, kandi imbaraga z'uwo mwuka w'Imana akaba arizo zimuherekeza. Niyo mpamvu muzabona abantu mwiga ariko mukaba mutagira ubwo mufata, mukabwirwa mukicara ukumva bari kukubwira ni n'ibintu byiza, ariko ugahaguruka uri mubisi, uri rutiri, ukumva ntushaka kwihana, naho bagushyeshyenze ngo urihanye ukumva nta kintu ntibyafashe, ukongera ukabisubiramo, ugahora wigaragura mu byaha buri munsi. Aho ngaho niho za ntama z'imbagwa bazikingiraniye kugira ngo bazarinde gutuma zirimbuka. Rero bahindutse inkubwe ebyiri kuba abana b'Igihenomu, kugira ngo rero umuntu aguhindura inkubwe ebyiri. Murabizi ko erega buriya Satani arapirata mu rwego rwo hejuru. Eliya yabanye na Elisa, hanyuma rero Eliya agiye asigira Elisa inkubwe ebyiri z'umwuka we. Hanyuma rero ni nako aba bafarisayo babipirase, kuko Satani icye n'ugupirata, nawe arabyitegereza neza. Abantu babanye na Satani cyangwa n'aba banyamadini nabo babarusha inkubwe ebyiri umwuka wabo wo kurimbuka, umwuka wo kujya Gihenomu, bakawukubisha ebyiri akaba ari buba mu buzima bw'aba bantu. Rero nashakaga kubabwira ko izi nyigisho z'abadayimoni ziriho kandi ziri kubwirizwa mu nsengero ahantu hagiye hatandukanye, ku ma YouTube agiye atandukanye. Abantu bari kuza bagahanura ubuhanuzi bw'abadayimoni, bakabwiriza inyigisho z'abadayimoni, bagakomveka abantu. Ikimbabaza kintera agahinda nuko njya muri commentaire nkareba, nkavuga ni njyewe umwuka w'Imana aransuye, umuntu mwumvisha avuga niyumvamo ubushebwe, numva ubushebwe bw'uriya muntu uri kuvuga ko ari ubushebwe bw'inzoka atari ubw'Imana. Ariko se abandi bantu bo babyakiriye bate? Najya muri commentaire nkabona mukozi w'Imana yego amina amavuta, kandi nkwibutse ko iyo uvuze ngo amina ubuvuze ngo bibe bityo. Ibyo bintu nibibe bityo nanjye bingirirweho mu yandi magambo. So bira bintu muba muri kwikiriza ngo amina bibagirirweho, nibyo birara bibatera, nibyo muba mwabikonfaminze, mwabyemeje ati yego nibibe bityo. Rero nagira ngo nkubwire muntu nkurikiye, itondere ibyo uri kubona, itondere ibyo uri kumva mu gihe cyose utari wamenya umwuka w'Imana. Ariko naratangaye Roba, uzi ko noneho reka nkubwira kandi kantu kandangije, ndavuga nti noneho iyi si haracu uwambare. Umuntu agira gutya akaza nka gutya ndi kuri kamera, ndabizi ko n'umusataniste mu buryo bwuzuye, akaza ngo Imana iravuze ngo abantu basuzuguye Imana igiye kubakubita, babwiriza ubutumwa babeshya, abagira gutya. Kandi ndabizi niwe mubeshyi wa mbere, ndabizi niwe ufite iyo myuka yujuje karite zo kuba ari umudayimoni ugenda. Ariko akaza akabwiriza izo nyigisho s'il-vous-plaît, abantu bakavuga ati mukozi w'Imana babwire gumamo, ntibamenye ko ari sinyari si y'umwijima yatanze kugira ngo babone uko bakumakumana babandi bari bagiye gusohoka.
nagira ngo mbabwire ko uwo ni umwambaro isi y'umwijima idodera abavugabutumwa, abahanzi n'abahanuzi, irawubadodera kuko iyo ibonye mugiye kubacishamo ijisho ibadodera bene uwo mwambaro. Iyo wumvisha umuntu uri nka gutya ndi kuvuga ari kuvuga abandi ati abantu bakorera Imana babeshya indyarya, baca amafaranga, bagira ibiki byose, aba escroque abantu, aba basambanya, mugira ngo koko we noneho ni umuntu w'Imana. Ariko nta mbabazi amaze kubitubwira. Tubwira ati tinya umuntu ukubwira ngo ntugasambane kandi wagenda na prudence. Mutinye umuntu ukubwira ati ntimukicane kandi apfunyitse uburozi ku mweko. Mutinye. Tinya uwo muntu ukubwira ngo ntukanywe inzoga kandi muri iwe atashobora kubura ikaziye ya mitsingi. Tinya bene uwo muntu rero. Bene abo rero Yesu ngo azababwira ngo mumve imbere mwa nkozi z'ibibi bimwe sinigeze kubamenya. Ikintu rero gihari Robert, buriya birashoboka ndetse cyane. Abantu babwiriza iby'Imana ntabwo ari uko baraba Imana. Abo bana uwo muntu nababwiye yaraje asoma ijambo ry'Imana, imyuka mibi ifata abantu. Natwe icyo gihe ntitwabimenye, ahubwo twaje kubimenya ari uko dufashe wa muntu dutangiye kumusengera kandi haciyeho iminsi. Noneho abadayimoni bavugira muri we, baravuga ati na rya teraniro ya Bibiliya nasomye nkasoma hanaha nitwe twari tuyimuzaniye, twafatiyemo runaka na runaka na runaka. Noneho turagenda turabazana kubasengera, byabaye intambara ikomeye kandi koko twahise tubona ko bariho ibimenyetso by'abadayimoni bigaragara ko bafatiwe aho hantu. Reka mbabwira kandi kantu. Uwo mutipe yagiraga gutya akarwara karemba iyo abanyamasengesho basengaga cyane, kandi hari umuntu usenga ari n'umuririmbyi muri korali. Noneho akagira gutya akarwara karemba kamera nabi, akajya mu bitaro. Yajya mu bitaro bakongera kwa kundi umuntu amera nk'ugiye muri koma, bakamuha izindi mbaraga bakamwuzuza agahita akira. Yakira yarazaga akaza abadayimoni bamwigishije indirimbo yo gushima Imana. Akaza akaba nk'uko yareba nk'abantu b'inshuti ze nk'abanga, akababwira ati nimureke noneho mbigisha indirimbo muze kumfasha gushima Imana. Yayigishaga indirimbo turangije nibature kandi ari buyiririmbe mu materaniro. Yasubiragamo igitero kimwe muhita mugifata, asubiramo igitero rimwe muhita mugifata. Bakaza kumufasha ati rero Imana yangiriye neza, mwese murabizi nari mpfuye, Imana yangaruye, kandi ugavuye gufata izindi mbaraga z'abadayimoni s'il vous plaît. Akaza ati rero runaka na runaka nibaze bamfashe kuririmba indirimbo yo gushima Imana. Barazaga bakamufasha bakayiririmba, kumva ni indirimbo yirimo amashimwe y'Imana, ivuga imirimo n'ibitangaza by'Imana. Niyo mpamvu ejo bundi watatu uravuga uti nyamara ibi bintu by'iyi foto nabyo mubitekereze neza, mubanze mujye mwuza n'ibyo mwumva. Ntimukajye muvuga ati fata urebe uringaniza urebe, ngo mugire ngo hari n'ibindi bishobora kuba biri kuringanizwa abantu batazi. Nababwenga ikibazo si bivugwa, ikibazo ni umwuka uherekeje ibiri kuvuga. Hanyuma rero abo bana noneho nabo uwo muntu tumaze kumufata tumusengera, umuntu wese yigishije indirimbo abadayimoni byagaragaye ko bari barabatwaye ikuzimu. Naho bicaye bari kuyiga ubwaho hari ibirindiro by'abadayimoni mu buryo bukomeye. Uzi gusengera abo bantu rwari urugamba rukomeye, intambara ikomeye. Rero niyo mpamvu ntabwo nza gutinda ngenda soje. Nashakaga kubwira abantu badukurikiye, ikibazo sa poso uzi imirongo yose yo muri Bibiliya. Ikibazo si umuvuga butumwa uzi gutondekanya amateka ya Isirayeli n'ikibi nibi bisobanuye. Ikibazo ntabwo ari umuntu uzi kuvuga ati reka mbabwire utuntu dutanu, iyo ukoze utu tuntu uhita uhinduka, ukazamuka, ugakira, ukagira gute, amakarande zikakuvaho. Ikibazo ni uwuhe mwuka uherekeje ibyo bintu byawe, izo mvugo, ayo madini murimo, ibyo bintu muri gukora. Ikibazo si uko bimeze, ikibazo si bishashagirana, ikibazo ni umwuka ubiherekeje. Nkuko umwuka w'Imana ari uzajyana itorero, ni nako umwuka wa Satani ari uzajyana. Ni niyo mpamvu iyo dusenga cyangwa tugiye gukora ibiganiro twinginga Imana tukavuga ngo Mana, umwuka wawe wera azabane natwe muri iki kiganiro, akiyobore, tukubere ibikoresho, sibyo? Utuvugiremo mu izina rya Yesu. Abantu bitondera ibyo bumva n'ibyo babona. Nicyo twe tuje kubabwira muri make. Ndagushimiye ko wabanye natwe. Amen. Nshimiye ibiganiro byiza uduhaye.
dushimiye n'abo babyeyi b'abapasiteri bagize uruhare mu kugira gute mu gukora umurimo w'Imana cyane rwose. Imana ishimwe ko yabakoresheje iby'imbaraga. Amen. Bibaye byiza mwanakomeza. Ni ukuri. Sibyo? Nicyo tubifuriza. Tukabona abadufata mu maboko. Mukomeze ni ukuri babyeyi nta mbabazi mukomeze Rutayisire muveyo muvuge mubwirize bawambaje bakomeze babwira abantu rwoza babwati ibi bintu by'idini mubabwiza ukuri. Nubwo mudafite imbaraga zo kurireka ariko buriya Imana izabaho umugisha. Murabizi ko ari ikinyoma ariko mubabwiza ukuri nawe uzabarasa. Nawe rwose. Yego. Sirituke natwe ari uko twahozemo ariko Yesu yatugiriye neza. Amen. Ubu turamahoro. Nubwo buryo Imana ikoresheje iburira abantu ku minsi ya nyuma. Yego. Nshimiye masengesho watuganirije, shimiye n'umwuka wera waduhaye umwanya kandi shimiye nanjye wayoboye ikiganiro nawe wagikurikiye kikaba kigeze ku musozo. Imana muri guhumugisha, mwongere mwibuke gukora subscribe, share na comment na like kugira ngo dukomeze twagure uyu muryango nyine ibintu bikomeze kugenda neza. Nta kintu bitwaye. Yesu abaho umugisha, reka tubwire ngo naho butaha. Shalom. Amen.